Abagabo yirirwa muri za gym. Oya, barakubeshye cyane. Ngewe umugabo nshaka pfa kuba ari wa mugabo tuzagira mu gikorwa cy'urukundo rwacu, tugatera akabariro kakamera neza cyane. Koko se? Cyane. W'imyaka 25. Aba ashaka umugabo. Ushaka umugabo? Yego. Claudine, kubera icyo ugejeje izi saha turabona umugabo? Impamvu, nagiye nshinga ibintu bya business nyinshi cyane, nkagenda ngura ibibanza ahantu hatandukanye. Ubu za Bugesera mpafite ibibanza birindwi. Hano i Nyamata, hano nuzi Nyanza mpafite kadasiteri igera muri 6. Ibyo byose rero nzabasha kubona cyane. Se tuvuga ko ugifunze sire? Koko ndacyari isugi. Koko? Ko mbona ukuntu uri umujene, uri na sociable, ushobora kuba utakiri isugi se? Nta muntu upfa kumenyera. Koko. Baragutinya? Cyane. Abenshi barambona bakavuga ati: "Se akobwa kakuze, buriya twamuhera hehe tumwendereza ngo turamuterere?" Ahubwo ubu njyewe urebye ninjye ugomba kumwishakira, mwishakira uwo nshaka kandi akanyemera. Ibice bimugize byose, kandi aba ari umugabo ushinguye. Urabona njyewe nahuye n'uko iwacu ntabwo babyara abana barebare. Ndi mugufi pe. Kera ndashaka umugabo unsumbyeho, byibuze akansumba nka santimetero niyo zaba. Umwe muba muri nko mu gikorwa mugacishamo n'akantu ko kuba guterura Cyane. gake gake. Yego. Niba mfite inzu 6, muri izo nzu 6 nzamuremeramo imwe, ndayemera ko nzayimuha. Ariko imwe ninyimuha, nawe azahere ko yiteza imbere, azamuke, hanyuma bizabasha nawe kuzajya kuri za miliyoni zingahe nanjye nabashije kugira. Yego, ubundi reka duke nitwo tuzamura byinshi. Urebye ahantu nahereye kugira ngo ngire izo miliyoni n'ibibanza, hehehe. Okay. Ibisanzwe rero turi ba bagaragu banyu tubazanira ibyegeranyo twakuye hirya no hino, haba mu mihanda cyangwa se mu baturage gake gake. Nk'ibisanzwe rero, dore uyu ni umutumirwa wacu, ndabizi mwaramukunze muri benshi, kandi ikindi ibintu afite mu mutima we mo indani ntago twabyihererana, cyane cyane ko bireba abanyarwandakazi bari kutwumva b'abajene. Tuguhaye ikaze hano kuri iyi miyoboro migari yacu. Yego, murakoze. N'ubundi nk'uko mubizi, ndi wa mukunzi wanyu w'Amahoro Claudine. Ndi umukobwa w'imyaka 25, aba ashaka umugabo. Ushaka umugabo? Yego. Claudine, kubera icyo ugejeje izi saha turabona umugabo? Impamvu, nagiye nshinga ibintu bya business nyinshi cyane, nkagenda ngura ibibanza ahantu hatandukanye. Ubu za Bugesera mpafite ibibanza birindwi. Hano i Nyamata, hano nuzi Nyanza mpafite kadasiteri igera muri 6. Ibyo byose rero ni ibintu nagiye nkusanya kugira ngo nitegure nzashake umugabo nzi ko hari icyo nigejejeho. Mbega muri make, mbere y'uko wihutaguzwa mu gushaka umugabo, warabanje weho wikorera ikofi, uravuga ati: "Byanze bikunze ngomba kuzakura famille mfite urwego ndimo rushimishije." Cyane. Hari abantu batekereza yuko gushaka umugabo, umugabo ushatse ari we ugomba kukugira, ariko ibyo ntabwo ari byo. Nawe ubwawe mukobwa, birashoboka cyane ko watunga urugo. Yego. Ubwo rero njyewe umugabo nshaka, ndumva yaba ari icyo yigejejeho, yaba atari icyo yigejejeho, uko bisa kose, uwo ari we wese nkamubona, nta kibazo, namwakira tugakundana. Nta kibazo. Yego. Oh, mbo ese njye ntabwo mzumva ukuntu waba ufite ayo mafaranga yose, ibibanza birindwi mu Bugesera, naho ngaho ufite kadasiteri ziri kugera muri zingahe, bitewe n'ukuntu wiyumva ukiri n'umujene, sinumva ukuntu waba ugeze aho ngaho nta n'akantu ufite basi. Oya, nta kana ndabona. Ntabwo nigeze mbijyamo ibintu byo kuvuga ngo ndajya mu nsoresore mbashe kubyara. Yego. Nose uzi ko iyo umuntu afite amafaranga biba bimeze nk'aho isi yose yayiranguye? Kubera icyo utagendeye no muri ako gacu nyine ngo ube wakisanga ufite umwana? Kandi iyo umuntu afite amafaranga ashaka yareba afite n'umwana, nta kiba bitwaye. Oya, nshobora kuba ntari kubijyamo ugasanga byose ndabihombye. Koko? Nabanje kwishakira rero amafaranga. N'ubundi umwana iyo. ari uwawe, Imana iramuguha. Ntarirarenga. Ntirarenga. Yego. Okay, so hanyuma size ngizi, urashaka umugabo umeze gute? Umugabo nshaka, tuva mu myaka 20 yanjye 5 mfite, nubwo yaba afite 40, ndamwakira. Yego. Hari umuntu wigeze kundabura mbere y'uko uza kuri iyi miyoboro migari yacu ikundwa n'abatari bake cyane mu Rwanda. Nari nabanje gukabata amakuru y'uko ngo ushaka umugabo yateruye, umugabo yirirwa muri za gym. Oya, barakubeshye cyane. Ngewe umugabo nshaka, pfa kuba ari wa mugabo tuzagira mu gikorwa cy'urukundo rwacu, tugatera akabariro kakamera neza cyane. Koko se? Cyane. Koko? Cyane pe. Nuse nawe kariya kantu k'inzara ujya ukagiraho? Kariya kantu se? Kariya kantu k'inzara ujya ukagiraho? Njyewe najyaga numva babivuga, ariko nanjye uko numva babivuga, mba numva nanjye ndamutse rwubatse, natwe twabigeraho bikaba. Ariko njye numva ngo hari abagabo ngo bagira mu gikorwa ngo bikamera nk'aho ngo bari kugukirigita, ngo ngo n'ibiki byose byo, hari ikintu waba ubiziho? Ntacyo mbizi, ariko njye nzabikora n'umukunzi wanjye, nzabasha kubona. So tuvuga ko ugifunze sire? Koko ndacyari isugi. Koko? Ko mbona ukuntu uri umujene, uri na sociable, ushobora kuba utakiri isugi se? Nta muntu upfa kumenyera. Koko. Baragutinya? Cyane. Abenshi barambona bakavuga ati se akobwa kakuze, buriya twamuhera hehe tumwendereza ngo turamutereta? Ahubwo ubu njyewe urebye ninjye ugomba kumwishakira, mwishakira uwo nshaka kandi akanyemera. Okay, hagati yo kuba ushaka umugabo w'umukire cyangwa se umukene, urashaka iyihe ngero hagati y'izo ngero ebyiri? Ni ukuvuga ngo cya mbere, oya, ariko nanone kuba nshaka umugabo uwo ari we wese, ntabwo nshaka umugabo wamugaye. Oya. Oya, ubwo ntabwo ushaka umugabo ubana n'ubumuga. Yego. Sorry, aba ari batwihanganira, nta umugabo, kibazo. Aba ari umugabo ufite ibice bimugize byose, kandi aba ari umugabo ushinguye. Urabona njyewe nahuye n'uko iwacu ntabwo babyara abana barebare. Ndi mugufi pe. Kera ndashaka umugabo unsumbyeho, byibuze akansumba nka santimetero, niyo zaba. Umwe muba muri nko mu gikorwa mugacishamo n'akantu ko kuba guterura gake gake. Yego se, umuntu tungana byaba birabura, byarabura tu. Yego. Ni ikihe kintu wakizeza bano bajene badukurikiye? Harimo benshi bagukunze, harimo benshi bari kumva bari bukubaze inamba zawe. Ese nk'abantu bagukunze, hagati y'izo ngero ni nk'abahe, ni nk'ikihe kintu wabizeza nyine kiri butume bumva yuko uri umuntu ufatika nyine, bagahita bagusamadukira nyine ibintu byinshi? Okay. Abantu rero bankunze bashobora kuba bandeba gutya, bati se aka gakobwa ko tuzi ari agaturage, ubu hari icyo kigejejeho, hari icyo gafite? Ese buriya karashaka umukunzi gahereye kuki? Oya, reka mbabwize ukuri. Ahubwo bashaka bantwara neza. Bantwara neza ku buryo haramutse hari n'ufite ikibazo, njyewe ubwanjye namutera n'inkunga pe. Kandi ntabwo inkunga namutera yaba ari iy'imitereto, ntabwo yaba ari iyo kuvuga ngo dukundane. Njyewe uwo nzakunda tuzabyiganiriraho neza neza turi kumwe wa babiri. Ariko njye muri rusange mfite impano y'urukundo, kandi iyo mpano yanjye akaba atari iy'urukundo ya buraya, ahubwo mfite impano yo gufasha n'abantu bitewe n'ibikorwa nahuye nagize. Dore ubusesenguzi nshaka gukorera rubanda rugari badukurikiye. Uri tayari ko umugabo kuza direct uhita umuhereza ikibanza hariya mu Bugesera? Ya, ntabwo nakimuha cyose. Kandi umva kandi Oya, gute nanone utakimuha naba ngiye cyose? kwimariza. Gute kandi ufite? Ni ukuvuga ngo nanjye ubwanjye njya kubigeraho, ntabwo nahereye ku bintu birenze. Nose azaza agize kuba ari umushonji, yiboneye mu diaspora akazi, ahiti n'ubundi akomeza kuba muri iryo curaburindi kandi yari yiboneye mu diaspora Aho akazi. azahera nzaba mpamuhaye. Hehe? Ni ukuvuga ngo niba mfite inzu 6, muri izo nzu 6 nzamuremeramo imwe ndayemera ko nzayimuha. Ariko imwe ninyimuha, nawe azahere ko yiteza imbere azamuke, hanyuma bizabasha nawe kuzajya kuri za miliyoni zingahe nanjye nabashije kugira. Yego, ubundi reka duke nitwo tuzamura byinshi. Okay. Urebye ahantu nahereye kugira ngo ngire izo miliyoni n'ibibanza. Hehehe. Okay, so hanyuma tugana ku musozo. Yego. So, urashaka umugabo w'umunyerihe dini? Okay, urashaka umugabo w'umunyerihe dini? Okay, njyewe ubundi ndi Umudivantiste. Umugabo nshaka nawe apfa kuba atari umusinzi. Idini ryose yaba asengeramo namwakira. None se njye numva ngo umugabo nusoma ku gacupa agatekerereza urugo neza. Oya. Ubwo uzasomye ku gacupa, yego, ko ntabwo yaba acyubahirije ka kabariro. Koko? Gatere neza. Kandi ariko kamuhava ibyo yanyweye kinyajwi safi. Yahita ajya kugatera mu gasozi. Yego, Mana. So right. Yaba mpfubirije. Okay. So ubwo rero Abanyarwandakazi badukurikiye babyumve neza ko wishakira umugabo kandi ufitiye ibibanza birindwi hirya iyo ngiyo aho Za hantu Bugesera. Za Bugesera, nayo ufite za kadasiteri zitabarika. Ubwo igihari, abagukunze batwandikire muri comment avuga ati: "Uyu mujene ngenda amugwa inyuma, ndisiga naside kubwiwe." Ubwo izindi gahunda zose turaza kugenda tuzikurikirana gake gake, twumve uko ibintu bigiye byifashe gake gake. Yego. Wakoze kubana no kuri Temo BTV no kuri Modern 250. Murakoze, ariko hanyuma y'icyo n'abaciye mu ijambo. Ntabwo nabasigiye nimero yo kugira ngo uwankenera abe yampamagaraho. Yego, kandi ndakeka nimero bazikenera ari benshi. Okay, so uri kumakinga sure neza yuko ubirimo neza ku rwego rwo gutanga nimero? Uri Cyane. Sérieux? Ndi sérieux. Uri sérieux? Zitange. 078 51 93 012. Nimero yanjye niyo. Yego. Okay, ntabwo wakwirirwa uvuga ko iba muri MoMo kuko ibifaranga ubyifitiye. Oya, ntayo nkeneye pe. Yego. Cacu wakoze rero. Banyarwanda, Banyarwandakazi mudukurikiye, mukore subscribe, kandi nkomereza kubashishikariza ati mujye muza gutaramana natwe kuri izi mbuga zacu, kuri iyi miyoboro migari. Mwakoze cyane.